Mbega impanuka iteye ubwoba! Nyine abaye ari hanze yakita. Iratunguranye nta mpamvu n'imwe. Akaga kabaye Nyabugogo barahari. Reka nigire mu Rwabagwiriye sha, rwabagwiriye we! Na ruriya runtu barebe ko nta muntu arimo. Ruriya rukuta ahubwo na kiriya kiraza kuba. Ibi bintu ntabwo byaba. Hari umwana w'umusore dukuyemo. Umwana w'umusore dukuyemo hariya. Ngo iki? Hariya harimo abantu barimo batakuyemo hariya. Waretse nkitwa mu gihugu. Baretse bakayajyanaho. Ibi bintu hano se wapfa gusaba nyine barabyiba, ariko ntabwo ari byinshi bariba. Ugerageza gusabura nawe ziramuheta. Nyine utihembye hariya ni Gusabura ziramuheta. Hariya nta muntu abaheze. Nagukura i Kigali umuntu Utekereza ibintu nk'ibyo mu mutwe, abantu bari gusaba bari buze guhembera ni ubutabazi. Buno ni ubutabazi barimo. Halo. Sha, Nyabugogo habereye impanuka iteye ubwoba. Ni za modoka z'umuriro zigonze nyine, zaje zigonga inzu, ewana abantu barashize. Oya, hano uri kumanuka nyine wambutse feruje. Ese ubundi umushoferi wayigonze niwe wari? Iteye ubwoba. Sha, ni danger. Bari kubakuramo, ntabwo turabona abapfuye. Munini cyane. Utwara muri international ari utwara muri ebyiri, mbese ukoze ko nabonye iriya y'umuriro. Ntabwo yapfuriye. Nari ngiye kurangaza mu twabagonze agahita apfa hano. Baramugonze dore kuri amarembo ahita iyi ngiyi nayo ihita izikorera. Ntabwo babura. Amagereza niwe babizanye. None se ubundi ko hari harambuye iyo baza kuzegura aha ngaha? Niyo ndimugonze, imugonze iri Igonze uwo mumama. Zose uko ari ni ebyiri zirasa z'umuriro. Oya, irayigonze, iramugonze. Aramugonze ahita ajya mu Hano ni muri gare ya Nyabugogo. Izi modoka rero uranazirenza. Ubwo se. Ibaze none. Turi muri Nyabugogo ahabereye impanuka. Wata uzapfe winywera. Ayiwe, dore impanuka. Hari abantu bakiri. Ndagusoje ukurikira umwihariko. Abantu bamwe baba bari gukata amatike z'indimi. Ni icyo kwegura buriya, ni icyo kwegura. Ntago baburamo. Akana mwana we, akana akana ngaka kariya ni akana. Yego igiki we. Yego. Nikoze amase. Kari hehe? Ni kazima. Kizimyamwoto ya kizimyamwoto iraza. Hepfo abantu barwanye. Impanuka iteye ubwoba pe. Imana ishimwe pe. Uzi ko barimo. Harimo ye. Mwese ba bantu bakata amatike kumva bari bose bari imbere. Bose barimo, abantu benshi. Bose bari barimo. Bose bari basohoka, bari barimo, bari buzemo icyumba kigonze igikuta bihita bigonga. None se ni igikuta bagonze? Ritiko iriya modoka ya volcano igonze hano, irakubita urasangamo. Sahara ntabwo baburamo we. Ariko rero yakoze ubutwari aho kugira ngo amare abantu bari barepfiriya. Aha ngaha niho hari. Nta kundi yari kubigenza. Nta kundi yari kubigenza. Nta kundi yari kubigenza. Iyo agonga iriya kwasiteri yari Bari kumara. Niba ari ukubura se umugabo nta kintu atakoze. Dore n'iki ngiki giherutse kuradukubita. Baragusunika sheri, wirebera batagusunikira hasi. Nawe uvunikiye aho. Abatipe bari kwinywera amaji batagakuyemo abantu sha. Dore uriya baramukase, sinzi ikimukase ugutwi baramukase. Ibi bintu bibera Nyabugogo ni ukuri biteye ubwoba. Singuyu yambaye agapira ka move. Ikintu kimugwiriye Yaragutabara. Yaragutabara. Wanditse ku mu kigabo ushaka genda nyine ushaka. Reka mbega ibintu bibaye biri we. Kiriya kibisi kiyogoje gute guhirika urwo? Iriya bibisi se nta feri bigira. Hariya ntabwo haburamo undi muntu. Nta mugenzi wese kiriya kintu. Aya, biriya bintu reka ntabwo biba bifite gahunda. Nta gahunda Ni ukuri nta gahunda biba bifite. Ibintu by'umuriro gusa bya. Uzarebe nawe kikunyuzeho. Umuriro urabafata. Ese iturutse ruguru yabuze feri bigenze gute? Hari undi bazanye, hari undi bazanye. Ni muzima se di? Nawe ni muzima. Muzima ni muzima. Hano ntabwo wapfa gupfa byakubwiye gutya. Umuntu mukuru dore yashaje. Mana we. Barimo baravamo ari bazima, barakomereka gusa ariko Nta muntu n'umwe. Hano ntabwo wapfa. Ahubwo cyane ntiyakoreraga polisi. Se polisi. Iyo ntabwo bari barimo. Wenda ndavuga abaga ofisi y'abapolisi. Oya, ofisi bahari hakurya. Bari barayimye. Yewe dore na wa mutu yawe n'umutuku. Ako tukana nashobora kwakirimo abantu. Abarimo baracyarimo, ni muri biro hano haba harimo abantu benshi. Hari ahubwo se nibanakora n'amatelefone byose n'ibiki ntibacuruzagayo. Amukubita ahubwo nareba nabi. Ariko uko biri kose urabona ko ari Abanza bakuremo. Dore ukuntu bari gusahura do. Dore ukuntu bari gusahura. Bakubita izo ngegera zigenda. Ntibazikubita zigende. Iriya motari ze buriya gukora iki hariya? Motari ni mayibobo. Ntabwo uratega umumotari akwambure. Iriya motari igiye kujyaho. Byabereye muri gare none ntabwo Yabanje yica umuntu araheko. Motari Ase buriya babirangije bafite icyizere ko nta muntu urimo. Ikimodoka kiranje gikubita. Nabonye aryamye hariya hepfo. Se nta muntu urimo mwana. Hariya bari kubakuramo. Ntabwo uri kubabona. Urebye nabi bagukura no mu mufuka ndagasaba bwite. Ko nayikozemo. Kagira gutya. Akuyemo babiri mbonye. Ni uguhagarara ukoze mu mufuka. Urabona iyo utayifite mu ntoki waba uri kubara nabi. Barimo. Turababaye, turashavuye, ntabwo byoroshye, ariko niko bigenda mu isi, turabagenzi. Mana ni wowe wamuduhaye, Mana ni nawe umwisubije. Igendere, igendere aheza ni mu ijuru, igendere, igendere aheza ni mu ijuru. Ugiye kare tukigukeneye, ugiye kare Uwiteka araguhamagaye, abavandimwe.